Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, Nyagasani Yezu nabane namwe. Mucyo tuzirikane kuri iyi Ivanjili Ntagatifu ya Yezu Kristu nk'uko yanditswe na Matayo umutwe wa 13 umurongo wa 18 kugera kwa 23. Turi ku wa gatanu w'icyumweru cya 16 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujiya umwaka B. Turi tariki ya 26 ukwezi kwa karindwi, aho duhimbaza abatagatifu Yowakimu na Ana, ababyeyi ba Bikira Mariya. Abo babyeyi bakwiye kubahwa, bakwiye gusingizwa, bakwiye gushimwa, nibo duhimbaza. Kandi iyo tubahimbaza tuboneraho n'akanya keza ko gusabira abagize amahirwe yo kubona urubyaro kandi bubatse barashatse, abantu bubatse bose bashakanye bakaba bategereje urubyaro, umwana. Bamwe wenda bagatangira no kwiheba, babona igihe kigenda gihita, bati sese tuzabona akana, tuzabona amaraso yacu, urugingo ruduturutseho. Abo bose tubatura aba babyeyi, ba nyogokuru, ba sogokuru ba Yezu Kristo, aribo Yowakimu na Ana. Ikindi kandi, iyo tuzirikana aba batagatifu, ababyeyi ba Bikira Mariya, dusabira na ba nyogokuru, abasaza n'abakecuru. Abo bose bafite abuzukuru turabasabira. Ba bandi bakunze kuvuga bati kera mu gihe cyacu byagendaga gutya. Hari ndetse n'umuhanga muri Afrika wavuze ati burya umuntu uri mu zabukuru w'inyangamugayo upfuye witabye Imana, ati burya ni nk'inzu y'ibitabo ibihiye. Ati un vieillard qui meurt est comme une bibliothèque qui brûle. Kuko abakuru, abasaza n'abakecuru, burya iyo babaye inyangamugayo baba buje rwose ubuhanga, ubushishozi. Baba baranyuze muri byinshi byiza cyangwa bibi, barabonye ibipfa n'ibikira, bityo bakitwararika kandi inama zabo zikatugirira akamaro twese. Ndavuga iyo babaye inyangamugayo, iyo babaye abantu bemera, iyo babaye koko abantu bafite umuco mwiza w'ivanjili, umuco wa kimuntu. Rero iyo duhimbaza aba batagatifu Yowakimu na Ana, duhimbariza ko n'umunsi mukuru w'abanyogokuru n'abasogokuru, umunsi mukuru w'abasaza n'abakecuru. Ubwo nahita ntekereza nanone babandi bibumbiye mu muryango wa Kiliziya Gatolika twita Buzima Jejuru. Iryo koraniro Buzima Jejuru, abo baharanira ko ubuzima bugenda burushaho kunga ubumwe n'Imana, turabasabira, turabashimira kandi tubigiraho byinshi. Abasaza n'abakecuru nibo bakunda kuvuga bati kera byakorwaga gutyo, bakatubwira amateka, bayatubwira neza hatarimo amarangamutima, hatarimo inyungu bwite, ahubwo bakayatubwira uko ari, bituma twubakira ku musingi, kuri fondasi ikomeye, tukamenya aho turi, tukagereranya n'ibya kera, tukarushaho gutegura ejo hacu hazaza. Niyo mpamvu burya utazi amateka nta nubwo amenya impamvu nuko ariho kuri ubu, nta nubwo agira icyerekezo kizima nyacyo. Niyo mpamvu utobye amateka, uvangavanze amateka, ubeshye amateka, burya abarimo kwica ahacu uyu munsi ndetse arimo no kwica ahacu hejo hazaza. Abo bakurambere rero, abo banyogokuru na basogokuru, abo basaza n'abakecuru turabakeneye cyane kugira ngo bagende batwinjiza mu mateka, atari amateka y'ibihugu, y'uduce n'uturere, atari ayo gusa, ahubwo no kutubwira amateka y'ubukristo bwacu, uburyo ivanjili yagiye itugeramo, uburyo yagiye ishinga imizi cyangwa se wenda ihura n'ibisitaza byinshi, kugira ngo tubone gutekereza iyo ugeze aho utumwa rivuguruye, ariko tuzi ngo kera byagendaga gute, byakorwaga gute, byari bihagaze bite, ubu duhagaze gute, ejo turagana hagana hehe. Mucyo rero dusome
iyi vangiri ntagatifu dukomeje ya vangiri y'umubibyi. Nk'uko nabivuze, ni ivangiri ya Matayo umutwe wa 13 umurongo wa 18 kugera ku wa 23. Muri icyo gihe Yesu yabwiye abigishwa ati, mwebweho rero nimwumve icyo umugani w'umubibyi uvuga. Umuntu wese wumva ijambo ry'Imana ariko ntaryiteho ameze nk'imbuto yabibwe iruhande rw'inzira. Sekibi araza akamukuramo icyari cyabibwe mu mutima we. Imbuto yabibwe mu rubuye isobanura umuntu wumva ijambo, ako kanya karyakirana ibyishimo, nyamara ntirimucengeremo ngo rimushingemo imizi, kubera ko ahora ahindagurika. Iyo hadutse amagorwa cyangwa ibitotezo bitewe n'iryo jambo, agwa ako kanya. Naho imbuto ibibwe mu mahwa yo isobanura umuntu wumva neza ijambo, ariko imihihibikano y'iyi si n'ibishuko by'ubukungu bigapfukirana iryo jambo, bigapfa ubusa. Hanyuma imbuto ibibwe mu gitaka cyiza isobanura uwumva ijambo akaryitaho, uwo arera akabyara imbuto 1 ijana, undi 60, undi 30. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, ivanjiri ntagatifu noneho iradusobanurira wa mugani w'umubibyi twazirikanaga ejo. Twazirikanye ko imbuto nta kimuntu yayinenga, kuko igiturutse ku Mana cyose ni cyiza n'ikizima, kuko Imana twemera ni nyir'ubutagatifu, ikaba n'isoko y'ubutungane bwose. Tubisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa 6 umurongo wa 3. Imana ni nyir'ubutagatifu kandi cyiturukaho cyose ni gitagatifu, niyo soko y'ubutungane. Bityo rero imbuto ibiba ni nziza. Ikindi niyo mugenga bihe na mugena bihe, niyo izi guteganya ibihe byiza kugira ngo imbuto yayo izere neza. Aho nanone ntacyo tuhanenga, nta nubwo tubifitiye ububasha n'uburenganzira. Ikibazo kiba ahabibwa ya mbuto, kuko twebwe turi nk'umurima w'Imana aho Imana ibiba, ariko uwo murima urigenga, twaremanywe ubwigenge. Hari igihe rero tubura kwigenga. Kwigenga neza ni ukuba mu murongo w'Imana, ni ukuba mu rukundo rw'Imana, ni ukuba mu gushaka kw'Imana. Kandi ingero ni nyinshi. Uzarebe iyo uri mu kuri uvuga uti, nasibye akazi ariko bampawe uruhushya, nagiye bizwi, ibyo ngiyemo birazwi, ntabwo ugenda ubundabunda ukwepa kwepa. Iyo uri mu mategeko, uri mu muhanda utwaye ikinyabiziga, uzi ko ufite ibyangombwa by'ikinyabiziga babaza, uzi ko ufite uruhusa rwo gutwara icyo kinyabiziga, uzi ko urimo gutwara ku buryo bwemewe, ntabwo ugenda ubundaguza ukebaguza uravuga uti, nibampagarika ndabasobanurira ndiyizeye. Nta kintu gitanga ubwigenge nko gukurikiza amategeko y'Imana, nta na kimwe. Kuba mu rukundo rw'Imana nibyo bituma twigenga. Rero ikibazo kiba ahabibwa ya mbuto. Ahantu habibwa imbuto hari igihe dushobora kwigira ibyigomeke n'ibyigenge, ya mbuto ikarumba. Ariko iyo twemereye Imana, tukorohera Imana, nibwo twera imbuto nziza, zimwe 60, izimwe izindi 100, izindi 30. Imana ishaka ko buri wese yera utubuto twe ku rwego rwe, ku gatambwe ke, ku bushobozi bwe, ku mimerere ye, ku miterere ye, n'aho ari bitewe n'aho ari. Ntabwo Imana itugondoza, ntidusaba byinshi, idusaba kubyaza umusaruro ibyo yaduhaye, nta kindi. Byose tubikesha Imana. Uyu mugani rero w'umubibyi udukangura, kandi dushimira Imana yo ihora itubibamo gushaka kwayo, n'igihe twacumuye iratwegura ikayongera ikatwakira, kandi igakomeza kubiba ibyiza by'ijuru muri twe. Nihasingizwe Yesu Kristo, Imana rwose n'umuntu rwose, we uduhishurira Imana Data byuzuye. Nyagasani Yezu, nabane namwe.